Ubu biragoye kugira ngo umenye ko umuntu avuga ukuri, ndetse biranagoye kugira ngo umenye ko umuntu abeshya. Ibi byagenze gute? Burya ngo kera kose ukuri n'ikinyoma ntabwo byari biziranye. Maze umunsi umwe ukuri ngo kwigendera guhura n'ikinyoma. Ukwitegereza ikinyoma kuratangara cyane gusanga ikinyoma kigenda cyambaye ubusa. Nta buturo kigira, kiba ukwacyo. Maze ikinyoma nacyo ngo cyitegereze ukuri, gisanga ukuri kugenda kwambaye umwambaro w'agaciro kanini, gukundwa n'abantu ndetse kwibera mu bantu. Maze ikinyoma kuko kitagiraga ubuturo mu bantu, abantu bacyangaga, kiravuga kiti nimbona uyu mwambaro ukuri gufite, ahari wenda abantu bazanyemera mbane nabo, ndetse bampa ijambo nk'uko babigenje ku kuri. Maze ikinyoma gitangira gutekereza uburyo kiri bubone umwambaro w'ukuri kikawutwara. Nuko kibwira ukuri kiti dore nibwo bwa mbere duhuye, reka rero tumenyane. Bati burya ukuri ukunda iki cyane? Ukuri nako kubwira ikinyoma kiti njye nkunda koga cyane kuko nanga kwibonaho umwanda. Nuko ikinyoma kibwira ukuri kiti dore rero ndabona wiyanduje, ngwino tujye koga nanjye ndabikunda. Nuko ukuri kumvise ko kwanduye, kwihutiraho cyane gukuramo umwambaro wako ngo kujye koga umwanda wakubonetseho. Nuko kujya mu mazi, kugera mu mazi guhindukiye gusanga ikinyoma cyo ntabwo gifite umugambi wo koga. Nuko kibwira ikinyoma kiti cyo ngwino twoge dore tutaza kubonekaho umugayo. Maze ikinyoma kiraseka cyane kibwira ukuri kiti njye umugayo ndawumenyereye, abantu bambonaho umugayo buri gihe, nta muntu nkunda, nta unyemera, yewe ntibemera ko mbana nabo, ndetse nta nubwo bampa intebe ngo nicare mu bandi. Nuko ukuri biragitangaza cyane, maze ikinyoma gifata wa mwambaro w'ukuri kirawambara. Ikinyoma kibonye ukuri kubonye ikinyoma cyambaye umwambaro wayo, kirataka cyane, kirera cyane, kibwira ikinyoma giti none ko untwariye umwambaro, nzongera ngere mu bantu gute? Nzongera njye mu bantu gute? Nzongera mvuge nte? Nzongera ngende nte? Nuko ikinyoma kibwira ukuri kiti wowe kubera ko utagira umwanda uhora usa neza, ntacyo bigutwaye kugenda wambaye ubusa, uzagenda mu bantu nta mwambaro ufite bazakwemera, yewe bazaguha umwanya wicare mu ntebe z'icyubahiro, ndetse bazaguha n'ijambo. Ariko njyewe kuko ndakunda koga nkawe, ngenda mu bantu nambaye ubusa bakanseka, banyima ijambo, ndetse ntibemera kumpa intebe mu myanya z'icyubahiro. Ariko wowe nugenda utyo abantu bazakwemera. Nuko ukuri kubonye ko ikinyoma kijyanye umwambaro wacyo, kirakibwira giti none rero ubwo untwaye umwambaro, reka nkwisabire ikintu kimwe gusa, wemere njye nawe ntituzongere gutandukana, twibera abaturanyi, aho uzajya ujya hose ujya wemera njyane nawe. Niba guha ijambo mu mbaga nyamwinshi cyangwa se umuntu umwe naguha ijambo, ujye wemera ngo uhagarare iruhande. Ikinyoma cyemezanya n'ukuri kirakibwira kiti rwose njye nawe turi abaturanyi, niba mpa ijambo nzajyana nawe, ariko ntuzavuga. Niba nyicaza mu ntebe z'ibyubahiro uzicara inyuma yanjye, ariko ntuzagaragara. Ukuri kurabyemera. Guhera icyo gihe kugeza uyu munsi, ukuri n'ikinyoma byabaye abaturanyi. Ikinyoma cyambaye umwambaro w'ukuri kiragenda gihabwa ijambo, cyicazwa mu ntebe z'ibyubahiro, cyemerwa n'abantu, kibera mu bantu, gituranye n'abantu. Guhera icyo gihe kugeza uyu munsi kandi, aho ikinyoma kiri niho ukuri kuba kuri, nubwo ukuri kutagaragara, nubwo ukuri kutavuga, ariko kigendana uhora kugendana n'ikinyoma. Guhera icyo gihe kugeza uyu munsi kandi ukuri guhora kwambaye ubusa ntikwihishira, nubwo kutavuga kubera ko kudahabwa ijambo, ariko ntikujya kwihishiraho kuri kuragaragara. Rero muvandimwe, mbere y'uko uca imanza, mbere y'uko wemera ibyo wumvise byose, mbere y'uko wanga mwene so, mbere y'uko ndetse unavuga mwene so, banza ushishoze neza urebe ko ibyo wumvise n'ibyo ubona kuri mugenzi wawe hadashobora kuba hari ikinyoma cyambaye umwambaro w'ukuri mu buzima bwe. Shishoza neza, ahari wenda niwitegereza neza uzasanga ko hari ukuri kuri iruhande rwe kwambaye ubusa. Niwushishoza neza uzasanga ko hari ikinyoma cyitwikiriye umwambaro w'ukuri nyamara ari ikinyoma. Wikwihutiraho guca imanza, wikwihutiraho kuvuga mwene so, wikwihutiraho kwemera ibyo wumvise byose, kuko guhera uwo munsi kugeza none ukuri n'ikinyoma biragendana, kandi ikinyoma cyiyambitse umwambaro w'ukuri ntikibasha kuboneka mu buryo bworoheje. Murakoze cyane.